Do rimwe uri idage ujya ubyemera, kabiri ndirindiriri uri ikidage, gatatu uri n'igicucu, kane nako ni gatanu ufite n'urusatsi nta bwenge ufite. Ariko twarya twagira ni urupfu. We ntacyo urupfu erega abantu bapfana ariko bariye. Mwana kamongere nongere nyabari mwana. Tugende waba wayakuyemo ariko imbabura iri gushiraho amakara. Tugende yewe. Only came out to run into you. First thing I noticed is that you came to the club in a tight sheet, but I'm sure you prefer the rose, so we could get changed in the backseat. 'Cause it's summertime and you know it's too hot for clothes, too hot for. Upendo pimwi kwa maneno, unapimwa kwa matendo, nacha seme usiku hata. Sha, muri iyi minsi rukinga babiri ndakurahiye. Kubona nsigaye nanirwa no guterura injerekani yonyine. Naro ndeba sha. Gakwasi. Sha ugira umuhago sha muhu. Amafaranga y'ideni ry'abantu ngo niyo urimo urabyinira wibaransa. Sha muri iyi minsi urukinga babiri we ye sha ariko inzara ejo bitwishe mwo kagira Imana mwe. Gakwasi ndabona ari mu murego. Ntacyo ariko ntacyo uko biri kose nubwo ari ideni ariko ejo umunsi w'ejo wavuye. Ikindi tuzaba tubyishyura abantu. Ahubwo reka nze mwegere mubaze uyu munsi icyo turi buteke. Nze mubaze icyo uyu munsi turi buteke ndabona ariwe boss niwe wantabaye. Only came out to run into you. First thing I noticed is that you came to the club in a tight sheet, but I'm ariko garafure reba nk'amasaha ububyukiye wallahi. Bawo ndebere nk'amasaha ububyukiye. Mba nabyutse kare nkaza nkakora siporo, nubwo siporo tusigaye tuzikorera mu rugo ariko ngomba kuzikora, nibyo bya mbere. Siporo ni ingirakamaro nubwo batuje kujya guhanda tugomba kuzikora. Wowe narera nk'igihe ububyukiye nakubyuka kare uvuga ati reka ntekereze uburyo tujya kureba ibyo kurya. Ese ku mudugudu ko bagize gutya bakakwima ibiryo ntabwo watekereza kubizinduka uvuga ati reka nsubire njye kwigenga ndebe ko babimpa. Rega iyo umuntu abonye ko wamwinginze cyane arabiguha. Ako se nayo yumva nta karindi. We icyo upfa si uko ubyuka ugakora siporo zawe, ibyo bya siporo ubundi gukora siporo bituma umuntu atagira inzara. Jewe icya mbere ejo narariye. Iby'indi minsi ni Imana ibizi. Nese ubundi wagize ngo shaha wagize ngo biba byoroshye. Niko wagize ngo reba nk'ubu iyi nda ejo yari yafatanye n'umugongo. None ubu ngubu yongeye yahombanutse. Nese uguri urumva ibyiza biruta ibyo ngibyo ari ibi, ibyo bya siporo mani n'iby'abantu bahaze. Ahubwo wowe mbwira uyu munsi turarya iki none? Turateka se buriya kanyamara, turateka iki? Mbwira reka ndabizi ubu ni wowe boss, ni wowe mfite sha aho ngaho. Mbwira. We ntabwo ubona ko ibintu byakomeye. Ngaba ngo ninjye ugufite ngo ni bike. Nyiri deni nazi ibyo uraba ubivuga ubyivugisha. Iyo munsi ntabwo uzi ko namubwiye ngo ngaze kuyafata. Kandi wowe mbona uri igicucu nubwo uri garafurera ariko ntabwo ngututse. Mba ni kugukebura wajya umenya ubwenge. Uraba kwiga umugambi w'ukuntu naza aje kunyishyuza turi bwabigenze naho ngaho uri aho ngaho. Ngiye ngure nkwereke ngiye ngure twicarane nkuganirize akantu. Ngure twicarane nkubwire akantu kugira ngo n'undi munsi ujye umenya. Bwina ariko. Ibyo mba nkubwire reka nkubwire akantu. Nk'ubu ngubu umuntu akubajije rero turi muri no corona. Umuntu agahita agira gutya akakubaza ati ni icyo ukumbuye. Amubwira ko ari icyo ukumbuye. Uzi ikintu cya mbere nkumbuye? Aje bavuga ko ari ikigogi. Nkumbuye ikintu kimwe. Gera icyo cyakumeye ikintu ukumbuye ngo wumva aha. Nkumbuye kugenda. Kandi uzi ukuntu uri igicucu. Ubu ngubu uzi ko amaguru yanjye asigaye yarabaye yo mu rugo, nta kiva mu rugo, nta ako shani. Niyo mpamvu nkubwira ngo nubwo uri garafurere wanjye. Banza wumve imipangu mfite nibafungura. Man, nzakorera amafaranga mfite abakire benshi tuzakorana benshi byaganje. Kandi benshi nubwo bahora bahamagara bambwira ati ase mwana urite muri tayari. Ntabwo yatakoze mwe kuko muri tayari amafaranga muzameye muri ngo muzayabona ko muri muri irangi. Cyakora ngo uvuze akantu buriya abashoramari baba bahari, ariko ikibazo ni ikorona. Nirangira yewe izarangira ni ibibazo byinshi, ibintu byose bizahita bitangira bushya. Si wumva ko noneho ufite amatwara meza, amatwara yatanje. Urebe iyi nzu irangiye ase shanga aho mbwira ubundi wowe mba mbona wasamye. Kuva ku wa mbere urasamye, kuwa kabiri kwasama, kuwa gatatu kwasama. Reba nk'ubu ngubu wabyukiye muri siporo widunda widunda widunda. Siporo wowe zigira akamaro zayo. Byibura ngo ufate ikayi ufate n'ikaramu wandike imipangu yinoze neza ku buryo wenda tuzava muri ibi bibazo. Vakuntu uri igicucu, imipangu urayandika muri kino gihe. Uyikora nk'umusazi. Wowe imbyutse uzi ibintu mba nakoze. None kamubwire noneho njyewe wambwenge izi kintu nkumbuye. Aho tuvugana nkumbuye gucyonga umupira. Uzi noneho no kureba, uzi kureba match zo mu Bwongereza ukajya kumva noneho mva kintu ukajya kumva noneho akisera arikogeje. Amangara de contre force system za contre maisha. Bya bintu ndabikunda. Contre Twakira urugero cyane imbabura dukubye muri story twasara. Umva sinacyo reka ncane imbabura sha urasange byatunganye sha. Kanjye kureba kiriya gisambo ariko kirayama ntabwo kiri bwancika. Kirambwira iki se? Araje wa muntu wa kino, araje tugiye gukora umupanga, araje ibintu bibaye urabizi. Dore wicaye nganavuze ibibaye ngo naho ngakwereka ibintu tugiye gukora. Hako si wowe ntabwo ibiryo birashe ntabwo ubonye imbabura ari hanze ntukazajya uzungwaho wagira ngo nta bwenge kigira. Wa kino ni wa muntu nagujije amafaranga arajeje kunyishyuza kandi nawe dufite twanariyemo hasigaye inoti ya 5 niwe wananshutse. Arajeje ngo nawereke ibintu dukora wa kino kugira ngo tumwikize. Ngo amafaranga harya ubundi ni we nande mwamugujije na ariko da ntakwihakana dore yarangobotse. Vayo dupangu ukuntu tugiye kubigenza. Ngiye mfite umupangu. Vayo. Murumuna wanjye na n'ubu ko kuracyakorora. Mana nyagasani ubu se koko igihe nahamagariye kuki bataraza ko mana wihangane sindi bukwegere rwose. Ubise ninde kandi? Muraho neza. Muri bande ko tutabamenye? Muraho muri bande se ko tutabamenye? Turi bande? Ushaka petit frere wawe. Inde? Petit frere wawe. Ushaka petit frere wawe. Niwe ndi gushaka. Nje namuhaye amafaranga yanjye 10,000 byunguka 5. Arama yanjye nateyama ndabasohorana. Uyambwiye ko ari wowe waje kuvuza. Ariko ubundi wa mugabo ko ndeba usa n'umuntu nawe ushaka kuba umeze ufite ikibazo nk'icyo afite. Ubundi se wowe wamwanduje amafaranga ye kuva amafaranga yayazana. Yahise ahura n'ibibazo. Ceceka wumve se wakagabo k'ibipenke bibi. Umutwe, inkorora, umuriro, gusuzugura nk'umutwe. Umva banza wumve ariko erega umunitereye umutwe uko biri kose ni nahamagaye. Singuri haryamye. Singuri. Reba se ntabwo uri kumubona singuri haryamye hara ku muryango. Na reba afite inkorora, afite umutwe, umuriro, umva sinzi ndimo ndabona ibimenyetso ari kugaragaza n'ibyo abarwayi. Ubwo ko biri kose rero nahamagaye ngo baze basuzume uko biri kose ashobora kuba arwaye corona. Ni ukuri pe ashobora kuba arwaye corona kuko twabipanze. Corona ukaba wanyegereye wagisambo amafaranga yanyu muyajyane. Kuba nawe wageza ndaza kubivuga ko nawe wahageze. Ndaza kuza kubivuga ko nawe wahageze. Ihute genda vanga. Mikorora shaho ngaho utaza kubyiruka. Azabaza. Yesu azabazana, abari kure bose Yesu azabazana. Umva rero tuba dukoze umupangu noneho. Mfite undi mupangu noneho uburyo tugiye kuba. Iyi Kigali tuzagira ute? Tuzayibamo.